itsinze nanone wikurikiranya. Yego murera yabareyo isaro ry'Inyanza ikintu cy'ambere nayise mbona bakirekura line up ugabare ndizera ko noneho baje bashyize kuko bahoze rwose ibintu birako twatinze ngo kubageraho ariko ntabwo ari ibintu bya hatari cyane. Rayon Sports uwitwa Aruna Musa buraye baratanda tugomba kuyanyuramo yose ntabwo akunda sport rukara aribo bonyine dukorera. Ya uwitwa Aruna Musa bajariwa wari witwaye nabi cyane yanga gukina match y'Umusanze umutoza yari message comment statement aho ntibabyitayeho cyane ariko yari yamuvanye muri groupe. Aruna Musa bajariwa ntiyari muri groupe yakinnye n'ikipe Etincelles haba muri 11 haba ndetse no mu basimbura majariwa yari yeretswe umwanya we umukino udashaka gukina ntabwo nyine afite umwanya muri ekipe kandi ntekereza ko ari kubizaguma mu gice gisigaye cya sezo keretsa hari nisubira hagasaba n'imbabazi akagaragaza ko reka duhere aho ngaho. Muri press conference tuganira n'umutoza Robertinho yaravuze ngo Aruna Musa Majariwa yaramuproteje ngo ikibazo yagize i Musanze ngo harimo no kwishyuza amafaranga iyo mu mezi atandatu ashize urumva cya kibazo bagiranye akavunika Rayon Sports kamwe ati niba wihaye uruhushya ukajya kwivuza i Burundi nta muntu wabajije kare bifata nko guta akazi ubwo wataye akazi ntago tuguhemba murabyibuka ni ibintu byabaye ni kese twanaganiyeho cyane yamaze kubona amwicaje kubera biriya bintu yari ari kuvuga by'amarozi ngo ndavunika ngo ikibazo kibi mutoza ubwenge yanze kubigarura itangazamakuru ariko amaze kubona ari ikintu kitafite logique utasobanura cyane muteza ibibazo Majarona yabwiye ngo arakorogana cyane none ahise yurira ku kindi wumve twese turi kubibona icyo Majarona yashakaga Majarona yanga gukina iriya match kugira ngo atagera wenda ikibazo ku kibuga kibi azajye wenda gukina muri ekipe nasiyonali y'Uburundi kuko igiye guhamagara ibyo birabaye noneho mu kubikora birakaza Robertinho Robertinho abakinnyi barambwiye ngo nibwo bwa mbere yatonganye abamuzi kuri urwo rugero yaratunganye ararakara aranamubwira ati singukeneye no muri 18 zamukujya muri stade singukeneye no muri ekipe yanjye byaramurakaje ko ntiyumvaga ukuntu ari muri rane yo gutsinda ari umukinnyi uri kumufasha akabanze gukina ngo ndavunika ngo ikibuga ngo kibingwe ibiki Majara nabonye yuko ntareza afite abantu yimuhanira muri ekipe aho kugira ngo ikibazo arebe ukuntu yacuwa gufasha imbabazi bagikemure yahise atangira kuzura bya bintu ngo ako ngo muzi ko nyango mumberamo n'amafaranga ngo muzi ko hari amafaranga nyango mutampaye ngo arabatoke noneho ubwo harimo na kese y'amafaranga n'iyi match ya Etincelles igenda ubanza bikemura n'abayobozi igenda bikemura n'abayobozi nimutunganye ibibazo mufitanye byanabaye ngena ntare nka Robertinho nzakugara muri groupe ko Robertinho arambwiye ngo umukinnyi wa Rayon Sports ugomba kunkinira ndi coach agomba kuba yujuje ibintu bitatu aba ari byo mu byumve icyambere aravuga ngo agomba kuba ari umukinnyi ufite ikintu kitwa rapidite witeguye kwiruka rapidite yavugaga numvaga siyolojike yo kwiruka wihuta cyane ufite speed yashaka kuvuga iki abatoza b'Iburayi bakunze gukoresha Lorenzo be ready to run aba witeguye gusufura gukora kuko yabivugaga ko ari n'amajesi baba umukinnyi witeguye gusufura o service ya ekipe niba ikipe yatatswe itegure kuba wiruka uri budefande niba twatatse itegure kuzamuka twatakane niba ikipe iri muri transition turi gushaka umupira buri tayari donc kuba witeguye gutanga ibyuya byawe kuri reyo icya kabiri Roberto nyarakubwira ngo umukinnyi ukina Rayon Sports agomba kuba afite ikintu cyitwa personality agomba kuba ari umuntu w'umugabo w'umugabo tamutuno duto yango ngo davunika ngo ni baduhembye ukwezi gushize kandi deshu urabizi kuzahembwa kandi uzahembwa ariko yakuye ngo urigumura wowe ufite umutima ukomeye baratinza guhemba amafaranga azaza bazaguhera niwanga gukina se ayo bagomba guhemba urabuyabonye azaguhemba yes so iyo personality cyane harimo no kwihanganira hardship za ekipe kinini urayizi harimo kumenya abo bantu baje kubafana abareyo ukumva ko byanga bikunda ewan uri struggling kugira ngo wabyishye byanga bikunda paka muri buze kubona result icya gatatu yaravuze ngo ni ukuba umukinnyi ari ready psychologically se njya nkoresha umukinnyi niyo yaba meza ate atari tayari mu mutwe iyo ugaragaje utubazo ngo ukora muri groupe yanjye ko yaravuze ati urabiza nibyo bintu byanduza abandi kowe ntabwo umeze neza ugiye kwica mu de equipe yisohokemo
ubanze kunganya ibyo ku Rwanda tuzabone kudiringa ibintu bitatu byanamufashije ubwo turacyari muri match yego ubwo rero yagomba guhita ashaka ibisubizo kuba dafite Aruna Majari wa Musa Manura ya Mediane yakinnye imusanze irimo Kanamugire Roger umwana umaze kubana umwana wa equipe harimo kandi Erishari w'umurundi ndetse na Kevin Muhire ubwo imbere yari yamanuye Haji yamanuye Charles Bare yari amahe gitego n'amanota 3 kuri match y'Imusanze ndetse na rutayizamu maestro Fall Nganye rutayizamu ntatinya kuvuga ko ari wa mbere mu Rwanda uyu munsi yara twaraganiye na kwizigira muri half time tuganira ku misimburize twagarutse ku mpande za Lyon Sport byagaragara ko zitari gukora impande z'ubusatirize hari principe muri coaching twayiganiye na kwizigira icyo gihe niba ubyibuka ndabyibuka bare kuki yabanje mu bundi kandi tarasanzwe abanzamo yego ubundi coaching yubakiye ku kintu kitwa icyizere wereka buri muntu wese niko kuri wa institution y'abakozi umukozi wakoze neza abagomba kubishimirwa akanishimira umusaruro w'imvuneze nibyo abindi bavuga ngo turi wadinga eforo yawe imvune n'imbaraga gukoresha nawe bare yaje kuri match ya Musanze atsimbuye yubahereza konsinye z'umutozi cyabasabye cyo gushotera ikipe ya Musanze kure atangira kwishotaza no kwibonamo igitego nubwo agitsindiye muri box kubera igitego yatsinze kuri Musanze umubanje kuri bench nanone ubumubwira yanakubaza ngo coach niki nakora kirenze nakoze kugira ngo mbanze mu kimwe mbwira mutsinda igitego cyangwa se ntabwo nemerewe kubanzamo mu babanza ngo nibagirwe ntabwo mbyemerewe icyo umutoza rero akora niki uyu muhiyo match akayibanza mikurikira donc ni nko kumuhembera effort akoze kuri match ya Musanze atsinze hanyuma abibuka ibyo umutoza amavubi yakoze kuri niyo mugabo Claude cyane urabyibuka tubivuga kuri niyo mugabo Claude na ngero rwiza rwose muri match hari ayi muri code na Mangwende abantu ngo Mangwende reka nsubizemo Claude kugeza nyeretse ko Mangwende ari hejuru ye yego right yashyizemo bare half time ntibareponda neza aravuga ati reka nzane basane mu gice cya kabiri hanyuma yari yabitse umusore Adama Bagayoko munayemenyere Adama match nyinshi azaba umusimbu yego yarabisobanuye neza yaravuze ngo Adama afite imyaka 19 ni muto aracyakuza n'umubiri we na Miss Crazy hahabye n'umuntu ukabona afite itako ringana ko igufuka ni iryo umwana w'imyaka 19 araruha cyane ukabona iriya nyama yita kwiriya gane na ke baravuga ngo arananirwa pe iki hari umwana yakinnye match iminota 45 ikintu cyambere kiba araruha pe araruha kuko hari ikintu atari yabasha kumenya mu mupira abakinnyi bakuru bitwa ba Kevin bazi gukina icyo bita economic football icyo bita kuzigama imbaraga za muzarebe nka Messi nko minota 10 ya mbere y'umukino Messi naga bari gukina Lionel Messi abatembera Lionel abatembera bagenda nk'umuntu uri muri jardin we ntigiruka azume 10 minute ya mbere bareba atuje umwe agapira akagafunga akagusunikira akabanza kareka mu kawestinga ye na Jim Kiruka muki mwamara kuru atangiye kubona sasa agatangira gashyu bivuga ngo abika imbaraga ze akamengeye igikwe cyo kuzikorera dore rero Adama ikibazo afite yakinjira mu kibuga Adama yiruka ikibuga cyose ahantu hose baro iri nabari abafana ba Lyon Sport nabo bamaze kumwica zikora ishushuwa yageze mu kibuga ajyamo avuga ati bemeza abari ahantu hose mu bigaragara yego kuri cya kintu twahereho cyo kuvuga ngo gukora kwitegura gusufuraho service ya equipe ni byiza ariko abikora kuri excess donc arenzurugero bikamunaniza rero umutoza yamaze kubibona ko tactically hari ibintu tujuje cyangwa hari ibintu tari wamenya kandi uracyari muto kuri ya mwana yaje agomba kujya muri junior uramubika akavuga ati hari iminota ye 30 na adversaire myiza imyitozo abandi ahubwo babanjemo banje barushye ndagishyiramo ni ikimashini adversaire namaze kubuka ni ikimashini ndagishyiramo kibahindagure kibashote kibirukanse kinandefandi izo mbaraga yazinjiranye kabiranga umupira busa nkaho ugiye kumurengana arakora ko solution zo kuri bench za Rayon sari nziza ibitego rero uwitwa Folonganye yagerageje gutsinda igitego cya mbere kirangwa kubera uruje mu byukuri byagaragaraga ko umupira bawurekuye ari muri offside atsinda igitego kirangwa ariko byasabye ko nubundi uwitwa Adama Bagayogo waza mu kibuga akora manevre ze yeremi na badefenseri babiri b'ikipe Etincelles amuha pass rutayizamu z'umupira atsinda igitego aradepoza mu minota ya za 80 ndumva ari 81 aho ngaho ekipe Etense nayo iza kubona igitego musifu zo ku ruhande amanika igitambaro aracyanga
maze tenseri irababara pe match yagombaga nibura peut-être gweshe tenseri nota rimwe ikeneye cyane birangira ibonye ubusa Rio Sport itana amanota 3 ntabwo navuga ko ijana ku ijana Rio Sport yabonye amanota 3 kubera iryo kosa ry'umusifuzi yari yanakoze for kamemu yakinye neza ariko na tenseri ntabwo yishimye ntabwo yishimye kandi koko imisifure n'isifuro rabona ubushize twarevuze kuri appel mwijambo rimwe kuko nubundi nabivuze mijyane yana nare nabonaga ari nabantu bambwi ngo yengo ko bavuze kuri appel ntabwo navuze kuri appel ubushize nazivuze zombi nazivuze zombi abasifuze mu Rwanda bagira ikosa interpret ibintu uko bitavuzwe bamwe afara abakipe nabo basigaye babogama bavuze amakipe manini amakipe manini atanira igikombe akunda kubogamirwaho n'abasifuzi ni hame nubundi bisubiramo Rayo na appel abasifuzi muzifate nk'izindi niba Rayo yatsinzwe igitego kiricyo gisifure niba appel yatsinzwe igitego kiricyo gisifure niba appel yabonye penalty itariyo yihakane niba abonye iriyo yibahe birazwi neza ko murabiza abasifuzi siritu none ngo hamaze kuza strategy niko bambwiraga ngo yo gukoresha abasifuzi bo ku ruhande ngo burya offside ngo ni nazo nziza kurenza abasifuzi bo hagati rega offside strategy ushobora gutsinda igitego kware yimenye niyo mpamvu amakipe mato musigaye mukunda kumanika ngo yarariririe cyangwa atsinda ibitego mukabyanga mufite umuco mu basifuzi wo kubagamira kuri Leo Nate abundi mukwiba yego nizo zikomeye ndabyemeye ariko ukora dirio kwiba murazangiriza bazi ko bazigira neza ariko barazigira nana gutsinda igitego bakuri yabakacyanga ariko nshobora no kurarira mbizi ko narariye mfite sinye y'umusifuzi akandeka nkararira ngatsinda kandi akacyemera ari orge so amakipe kuko match basiga bazi abasifuzi bafite donc mpuzamahanga hagati mu kibuga turi match zikomeye amakipe mu gutegura siga akoresha abasifuzi ku ruhande haswi abasifuzi bombuka bategura ukavuga ngo nibatsinda igitego zamuri igitambaro ndagerageza gutsindira muri uruje barandariza nemere ndarire nsinda igitego ukivalide ukemere ariko ntekereza ko abasifuzi no bakeneye kuzamura level kwizigi kuko abasifuzi basigaye bakenera validation y'abayobozi b'amakipe akareba ngo appel yobowe n'abafande yobowe n'aba generals batana gutumye ukaba ariko ukeneye validation bagufate nkaho uri umwana w'ikipe basifurira neza ukanabikora kuri Rayon Sport muvunyaje gacinya arimo abareyo baraho abankunde nkaho ndi umuntu wabo musifuze ntabwo akeneye validation so icyo tudakora abantu rero bari kujampinga ku kantu katari keza ngo none ngo abasifuzi nibibeshya baribeshya yakwibeshya ariko umureyo n'umufana wa appel uvuga ko umusifuzi yibeshya ariko asifura ikipe ntoya yabanza igitego cyayo ariko ikipe ye basanga bibeshye bagahita bandika abasifuzi muri ibyo byabaye kuri none ati bamana amezi atandatu abasifuzi mube vigila no excuse nta mpamvu yo kugira ngo ikipe imwe izatwara igikombe ba appel cyangwa reyo so, yaragihekwa n'abasifuzi nirangiza ijya kutugarira ibaruwa ya etenseri neza ibaruwa ya etenseri yarasohotse barayanditse baguye sultani yarayisinye umunyamabanga mukuru ibaruwa yageze muri ferwafa uyu munsi nibwo akanama ka arbitrage gatera n'abakongera bakiga kuri aya mashusho yagiye agaragara urebye ku mashusho wabona ko umukinnyi atari yarariye ariko abasifuzi nabo bajya bakubwira ngo urazana angle nkeshe eshatu nabyo bajya byikoresha ariko icyo twavugaga aba yagiye bahana umusifuzi ariko atataba yagiye twavugaga gikomeye cyane abasifuzi bo mu Rwanda nta nibyo nahoze mbabaza bizagenda gute kugira ngo tubone juru nitambuka nta rusaku ruhaye ngiki kikwereka ko ari crisis Lorenzo bizigera rwose muri maturite ndagukunze rwose ikawa yanjye ubwo nayo inyweye ndimo nakoze ikintu cyiza ndiko nawe ugivuga ibintu uvugiye kuri mikoro ujye unabizana niba uvuze ari kawa ari inyweye arayara no hanze ntibihinduka arayima ntajya beshi none se ari cyo nakwemera sina cyane ngo ntabwo ngiye kubivugira kuri ngaho bivuga ntabwo ganira tugende so rero nagacemo icyo mvuga ni iki ngiki kwizigera azamuye ingingo nziza tuyivaho ino ngingo y'abasifuzi iyaba biba tukaba tuvuga ngo nta kantu kanyuzemo rimwe icyo gihe ntabwo umuntu yakumva ko hari ikintu gikomeye cyabayeho ariko bro niba buri jurune haza ikibazo cy'abasifuzi ni uko ari crisis rimwe ngo ni appel ibe amapenalty ubundi ngo banze igitego cya etenseri ubundi ngo muhazi ibaye ibyo reka ntabwo bakora no mu match nizo mu ntara ziriya tutareba cyane hazamo ibibazo nizo zamukura zirarekaramo ese tuzahora buri munsi hari ikibazo cy'abasifuzi mwe nimwumva ko harimo ikibazo uyu munsi ushaka kwishyura muri umuriro cyangwa uri mu appel ariko ejo nimuhura muri deribe
ntuzavuge nk'umusifuzi ngo yabasifure nabi ryo cyangwa aperi oya yego ibi bintu mureke tubitwarane nk'abanyarwanda abasifuzi bacu bashyira ibintu ku murongo babe feya ntagira ikipe yibanze ntagire n'ibirwa witwa Robertinho yaganirije itangazamakuru nyuma y'umukino reka tumwumve dute twinjira kuri match ya aperi C'est pas le moment pour parler ça, mais notre objectif sera ça. Vous avez compris? Yeah. Notre objectif, mon objectif, je prépare ma équipe. Ntabwo ari umwanya mwiza wo kuvuga ngo tuzatwara igikombe. Gusa intego yacu niyo. Niyo rwose, uranyumva neza. Twe intego yacu, ikaba intego yanjye, ni ugutegura ikipe yo gutsinda, ndetse tukabona n'itike yo gutwara shampiyona. Intego yacu ni ugutegura ikipe nshya. Ibyo bijyana no gushimisha abakinnyi, kuko umupira w'amaguru ni ugushishikara, abakinnyi n'umutoza. Dukorera hamwe. Ntabwo ari umukinnyi wenyine ukina mu kibuga, ahubwo n'ikipe yose. Ni akazi kakorewe hamwe, gusa icyo gisubizo washakaga, gake gake nzagenda nkigwa. Kuri Sefu ni umuntu nshimira cyane, twarakoranye na mbere, gusa yindi kibazo gihari, ashobora kuba arwaye malariya, niyo mpamvu atagaragaye ku mikino tumaze iminsi dukina. Gusa hari abandi bana bakiri bato batanga ibirenze bye. Njye ntabwo ikibazo nkibona mu mukino, gusa nyine biragoye. Sefu ni umukinnyi mwiza, afite icyo akora mu ikipe, kandi ngomba kubimwubahira. Kandi ni njyewe watumye ahamagarwa bwa mbere mu ikipe y'igihugu muri 2018. Ikibazo cya Majaliwa ni ikibazo afitanye n'ikipe. Ngora amafaranga bamufitiye mu bihe byashize, gusa nyine hari byinshi ntavugira ahangaha. Kandi munyumve, njye akazi kanjye ni ukuba hafi y'abakinnyi badafite ibibazo, naho abatari buze kunyumva bafite ibibazo njye ntabwo mbitaho. Ntabwo ari izo nshingano zanjye, ababifite mu biganza n'ikipe. Akazi kanjye ni tekinike, amayeri, ndetse no kongera ingufu abakinnyi. Ntabwo ari njyewe ugena ibihano, ntabwo ari njyewe rwose. Icyo nkora ngeze ikibazo kuri perezida w'ikipe, ntabwo ari njyewe. Gusa hari ibibazo by'ahashize, kandi ntabwo nari mpari. Ese navuga ku byerekeranye n'amafaranga yo mu mezi atandatu ashize, ntabwo ari ikibazo cyanjye, ni ikibazo cyabo n'ikipe, ntabwo ari Robertinho. Gusa icyiza gihari nuko ari umukinnyi mukuru kimwe n'abandi bakinnyi bakuru mfite. Ubu kigiye gukurikiraho tugiye gutegura imikino ya gicuti, ko kuwa gatanu twawukina, kuko ndashaka kuzamura urwego rw'ikipe. Mwese muranze ndi hano muri 2018, ikipe yanjye igomba gukina umupira wihuta, abakinnyi banjye nabo bakaba bihuta cyane, ndetse n'abakinnyi ubwabo bakaba ari abahanga. Ibyo ni ibintu bitatu ngenderaho, ibindi ntabwo mbyemera. Umukinnyi udafite ibyo bintu bitatu ntabwo akwiye gukorana nanjye, kuko nanjye hano ndimo gushyira ibintu ku murongo, tugatsinda imikino, tugatwara igikombe, ndetse tukabona n'itike ya Champions League. Izo ni zo ntego zanjye, kandi ngomba kubikora. Mubanze munyumve neza, ndishimye cyane hano. Nanabisubiramo, ikipe nka Rayon Sports yampaye amahirwe ya mbere, kerekana n'ubushobozi bwanjye. Twakiniye igikombe cy'isi ndi muri Fluminense, twakiniye mu Misiri duhanganye na Al Ahly, natwaye igikombe cy'isi nakinnye mpanganye na Dortmund, Barabakoseni n'ikipe ya Bayern Munich, yewe na za Aston Villa twarakinnye n'izindi kipe nyinshi. Urumva umuntu yoroshye, gusa baranshakishije nza hano. Nyumva neza, reba abantu bose bari hano barampamagara. Rero ni ikipe ya Rayon Sports yampaye uburyo bwo kwinjira muri Afurika.